Ni ikiganiro tubimenye tuganira n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu bafite ibikorwa by'indashyikirwa bakoze cyangwa se bagezeho ku buryo babigiraho nawe bikagufasha kwiteza imbere. Iki kiganiro mukigezwaho na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech. Ntugacikwe. Nari mfite ibibazo by'ibikoresho byanjye by'ikoranabuhanga byari byarananiye pe. Nari narirutse ahantu hose narakoresheje ariko wumve ngo byari byaranze. Gusa wowe namenye Eric Tech. Ubu ndishimye ni wabyumva. Muri Eric Tech Limited tubafite ibikoresho byose by'ikoranabuhanga harimo mudasobwa ngendanwa cyangwa se laptop ishobora guhera ku giciro cy'ibihumbi 120 by'amanyarwanda ndetse n'itagendanwa cyangwa desktop guhera ku bihumbi 80. Ntabwo ari ibyo gusa, tubafite CCTV camera zicunga umutekano wawe cyangwa se mu kazi kawe. Ibikoresho byose by'ikoranabuhanga byananiranye tubikora mu kanya nk'ako guhumbya bikaba bishya. Dutanga amahugurwa tukanakira abanyeshuri bashya mu bijyanye na IT, electronics ndetse n'ibindi. Dusanga aho dukorera Kimisagara hagati y'isoko na station cyangwa se mu mujyi kwa Rubangura. Ni mutugane tubafashe kuko dufite ibikoresho byongera ubumenyi bwanyu. Amarembo yacu ahora akinguye. Ku bindi bisobanuro hamagara nimero ziri kuri ekara yawe. Uranyemerera nongere nguhe ikaze mu biganiro byacu byose bica kuri BTN TV ndetse by'umwihariko mu kiganiro tubimenye twinjiyemo kano kanya. Nizere ko mukomeje kumererwa neza cyane kandi nizere ko gahunda za BTN TV zose zabashimishije izatambutse ndetse no kugera kano kanya nyine tugiye kubagezaho ikiganiro tubimenye. Ngira ngo murabona ko twinjiye ahantu hadasanzwe, yaba imimerere imirebere ya hano hantu twinjiye muri gukomeza kugenda mubibona mu mashusho ndetse n'umuntu turi kumwe ubwe nawe ngira ngo murabona ko adasanzwe. No munsi rero twifuje yuko mu kiganiro tubimenye turaza kwinjira hamwe mu hakorerwa ibintu bidakunda gukorwa n'abantu benshi ndetse abantu bakunda kubona ubwiza bw'ibintu hirya no hino ariko ntibamenye bitangira bite, bikorwa nande, bigenda bite, bikorwa muki. Nakazi ntekereza ko gashobora kuba gasaba ubuhanga. Ni rugamba rero basuza kandi no bahaye ikaze. Nizere ko tugiye ku bana. Hari umusore muri kubona kuri kamera zacu, reka tumuhe ikaze. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Uratangira wibwira abadukurikiye. Yego. Yewe ndi izina ni Francis Habonimana. Ndi umu artiste kuri sanga mbayeho nkora ubugeni, umunyabugeni ari kushushanya. Nari ndashaka mu kintu mfite ku mutima, ndashaka kumenyekanisha icyo nkora n'abantu badukurikira bashobore kumenya akazi kanje, mbese naho nicyo nshobora kuba naragezeho. Yego, ndumva ari ibyo. Murakoze. Francis, ahantu twinjiye ubundi iyi nzu mukoreramo ibintu bayita gute ku buryo umuntu ushobora kuvuga ati twari twasuye hitwa gutya, bayita gute ino nyubako? Inyubako yacu ni Art Foundation, niyo company yacu izwi. Tumaze gufungura turi abartiste bane dukorana, turi mu bufatanye, tumaze imyaka 7 dukora. Bivuze ko muri icyo gihe ubundi yo Art Foundation bivuze ko ni fondation y'ubugeni. Hano hantu mukorera bahita gute? Ubundi menyereye ko yugiye muri nko kugura amarangi yo gutera inzu, ushobora muri kenkayori galeri, kugura muri galeri. Okay, byumvikane ko twinjiye muri galeri. Twinjiye muri galeri cyane. Ushaka nko kubwira umuntu ku buryo burambuye ibijyanye na art, wamubwira ko art y'ibi bintu nibyo bitabo byo gukora amatablo? Yego. Wamubwira ko ni art ibumbiye mwiki, hasabwa ibiki kugira ngo umuntu akore buno bugeni? Ni ibihe byangombwa nibura byibanze umuntu agomba kuba afite hariya ku meza kugira ngo akore art ijyanye n'ibi bintu byo ku designing amatablo? Nabonye abantu mu mashusho bari kubonamo ubwoko bw'inyamaswa butandukanye, bari kubonamo imisozi, bari kubonamo ibintu byinshi cyane by'umuco gakondo cyangwa se bya Kinyarwanda. Ni ibiki bisabwa ku buryo umuntu ukurikiye BTN aka kanya yavuga ati burya ibi bikoresho bindi ruhande ntabwo nigeze nekereza ko byagira akamaro? Ibi mbivugiye ko hari nabonye utubuye hano, utuntu tw'utubuye mushobora kuba mwaraturaguye ahantu hasanzwe, mbona utuntu tw'amashami bishobora kuba yaraciwe nko ku biti wenda bisanzwe. Nagira numve yuko umuntu udukurikiye adashobora kuba yicaranye n'ibintu by'ingirakamaro by'agaciro bishobora kuba birimo n'amafaranga kano kanya atarabizi. Ni ibiki bisabwa hariya ku meza kugira ngo utangire art yawe kugeza ubwo tablo nziza wifuje y'ubwoko butandukanye iragera hanze? Yego, murakoze. Ku bikoresho by'ibanze bikenerwa iyo ugiye gufungura galeri cyangwa iyo ugiye gutegura ubugeni bwacu bwo gushushanya,
buriya iby'ibanze tubanza amarangi, tukabanza amarangi buriya hakaba hakurikiraho igitambaro. Hari ibitambaro dushushanyiraho by'amakanvasi, ariko bitewe ko gushushanya ushobora kuba washushanya no ku rukuta muri art, ariko muri art ya tableau birasaba n'amarangi, imbaho nziza z'amarate, birasaba n'igitambaro cya canvas. Ibindi ibyo nibyo by'ibanze. Sasa biterwa na art ugiye gukora. Hari ama art, hari art twinspira kuri gakondo zacu dukora turebye ku bintu by'umuco, bikaba ngombwa ko tableau dushobora kutwayiteramo igicuma, sinzi ko babibonye. Tableau tukaba twayiteramo igisabo, bitewe ko ni wa muco ushobora kugaragara muri tableau atari igishushanije, ahubwo ari igiteyemo kigaragara. Ikaba ari art bita collage yo gushobora gufatisha ikintu cyose washaka, nubwo yaba ari ibuye, nubwo yaba ari plastique, ariko biba bisaba ko ubuzi design urimo kucyo ushaka kugeraho. Bitewe ko ushobora kuba wafatanyije amabuye agakora umusozi, ushobora kuba washiramo igicuma kikaba cyagaragaza umukobwa ugifite uko nguko. Sasa bivuze ko mu bikoresho byinshi tugenda dukoresha, ntabwo ari buri bikoresho tuba twaguze, turafatanya n'ibikoresho byinshi abantu babona ko babijugunye, y'amacupa y'amazi ya plastique, bya birahuri, ya mifuniko y'amacupa, cyane kwa bishobora kutubyarira umusaruro tukabonamo amafaranga. Kimwe mu bintu nkunda cyane art irimo cyane by'umwihariko ku bijyanye n'aka kazi ko gukora design, gukora amatableau, gukora ibintu bifite aho bihuriye n'umuco wacu wa Kinyarwanda muri rusange. Tukiri kuri ako kantu wari ukomeje uti byinshi mu biba byarajugunywe dushobora kubibyaza umusaruro. Hari uburyo mugira se bwo kuba mwabwira nk'abantu ati iyi ntimukajye imyanda muyijugunya kuko ishobora kuvamo uno musaruro, ku buryo n'umuntu udukurikiye wenda mbere yuko dukomeza ikiganiro ashobora kuvuga ati disi ya macupa nari narajugunye numva nzayatwika, andi numva nzayaha abantu, burya harimo akamaro. Ego cyane, ego mu bikoresho bitandukanye, turutse nk'aya macupa ya plastique abantu bakunje kujugunya. Amacupa ya plastique hari uburyo dushobora urakata ukaba twashushanyaho, akaba yajyamo indabo muri decoration, akaba twarikata rikaba twarashushanyaho rikaza ku buryo buri muntu yaritaka muri salo kandi yarijugunye, bitewe ko anga turafite tugurisha n'abantu bayabaza bakayakunda akaba bakayajyana. Ibindi hari udu plastique dutandukanye abantu bajugunya nk'ibisokozo, ibintu byarakoze mu plastique, y'amaplastique atandukanye. Two bwacu biriya turabifata muri tableau. Ubundi tableau uko yabikoze irimo biriya bintu byajugunywe bikaba biteye amarangi, iba ari tableau y'amatsiko, ushobora kubona wabijugunye wazaza kuyigura cyane. Bivuze ko nta mpamvu yo kujugunya plastique uko biboneye, ahubwo bari bakwiye kuvyegeranya bakareba abanyabugeni babatuye hafi bakaba babibaha, bitewe ko kuri twebwe bitubyaza umusaruro mu buryo butandukanye kuri bya bintu abantu babona bidafite agaciro cyane kabisa. Kugira ngo turaza kugenda dusobanurirwa akantu ku kandi, ugeze kuvuga ati hari ibitambaro dushobora gushushanya, ngiye nanabibonye nabanje kugira ngo ruriya ni nk'urubahu, hanyuma nje gukoraho numva ni igitambaro cyoroshye ariko kiriho ishusho runaka. Hari inzu gakondo, inzu bita ikigonyi, dukurikiye muri kubibona. Wenda ikigonyi ntekereza ko abana bino minsi cyangwa se abantu bavutse hejuru ya za 2000 na kangahe, aho gahunda ya bye nyakatsi yaziye, byagorana ko murapfa kumenya iriya nzu ko yigeze ba mu Rwanda, iriya nzu ya Kinyarwanda bitaga ikigonyi. Hanyuma biriya bitambaro reka tubikomoze, ni bitambaro ki bigurwa he? Eske umwenda wari wo wose ushobora kuwushushanyaho bigakunda? Ni bitambaro bimeze bite? Yego, ibitambaro dushushanyaho ni bitambara bizwi ku izina rya marekani cyangwa canvas.
igitandukanye ibyo bitambaro n'ibindi bitambaro, ibyo gitambaro nuko gishobora kuba gishushanyweho, gishobora kuba cyabaho imyaka 50 kugera ku 100. Hari n'amataburo afite imyaka 200 bitewe na cya gitambaro cya canvas. Ntabwo washushanya kuri buri gitambaro ngo taburo izarambe cyangwa izakomere, bitewe ko ati tuba turi gukora ni ati tuba twumva ko yazabaho imyaka 50 kugera mu 100, nubwo twaba twayisize, bitewe ko natwe hano ngaha dufite ama ati afite imyaka 50 natwe twasanze mu magaleri z'abasaza z'abakuru bacu, natwe twinspiye ko kandi dukomeza gukurikirana. Bivuze ko ntabwo ari buri gitambaro washushanyaho cyane, ariko hari n'aba artiste benshi bakunze gushushanya ku bitambaro biboneye, ariko bijya kurangira ya taburo itaramba, kugishobora kuba yarwa kuri muntu mu buryo butandukanye, ishobora kuba yakwangirika. Yego, nayo mpamvu biba atari ngombwa ko wakoresha buri gitambaro, koresha igitambaro cyabigenewe. Tunyarukire ibyo bitambaro ubundi biboneka bite mu kiganiro tubimenye, ubundi ni ikiganiro dukora tugira ngo impamvu twaganire n'umuntu bishobore kuba byabigisubizo cy'umuntu uri bugira amahirwe yo gukurikira ikiganiro runaka tuba twakoze. Ni igitambaro bibona, waruvuze ngo hari ibiva mu Butaliyani, nka byose amajorite bituruka mu Butaliyani, ari turuka hanyuma bagengo ngo hari umuntu se waba wariyemeje kurangura nk'ibyo bitambaro mu Rwanda, ku buryo yemaze guhura n'abanyabugeni benshi cyane bigaragara ko bakeneye isoko bakora ibyo bakoresha. Hari ahantu ushobora kubirangura wenda hano i Kigali? Yego, hari ahantu tubigangurira kuri kazi ni kazi. Ugeze ku iduka bita kwa Fatuma wabihasanga. Yego, hari n'iduka riri iruhande nabyo bikunze kuba bihari, ariko kwa Fatuma wenda umuntu yakibaza biboneka ku bwinshi bungana ite, ntibibagora wenda nibihenda kukuba bishobora kuba bikorwa n'umuntu umwe, kuko bumvise wenda atari business? Yego, birahenda, guhenda birahenda, uburyo usanga metero imwe ishobora kugura 6 cyangwa 7 kuri metero. Ariko ubu ngubu nuko twufite amakuru ko na Itexirwa iri kubikora, ubu ngubu dufite icyizere ko Itexirwa ishobora kuba yadukaturiza ibiciro, bitewe ko abangaba bafite benshi babibona biturutse mu Bugande, biturutse mu Butaliyani bikagera Uganda, bikaba byatugeraho. Ariko kuri isaha turumva ko Itexirwa iri kubikora, twizeye impinduka ko dushobora kuzayibona ku mafaranga make mu gihe kiri imbere. Yego cyane. Umaze igihe kingana iki mu bugeni? Ubugeni bumaze mu myaka 10. Imyaka 10. Yego. Ubusanzwe nibyo wize wenda niba warize amashuri yisumbuye, ni ibintu wize cyangwa ni ibintu by'impano? Hari ukuntu umuntu akora ikintu kubera impano yivukaniye, kubera mu muryango wari nk'umurage w'abakuru be wa famiye, wowe kujya wise muri akazi k'ubugeni, nibyo wize, ni impano, bimeze bite? Kuri ibi ndi gukora kuri saha ni impano, bitewe ko nari nize enseignement général, nize lettres, ariko nzabiza kurangira mbona ko ubugeni ari byo bindimo cyane muri je, bitewe ko akenshi nuko niga nkora na art ku ruhande, ariko bikangasanga n'ibintu n'impinduka zanjye z'ubuzima ziri kubera muri art, aho nisanze ndi gukora ama expo ahantu hatandukanye. Nza kubona ko ari byo nakomeza cyane, bifitiye ubuzima cyane, kandi bimaze no kungeza kure. Ungu maze gukora expo mu bihugu bitandukanye by'ubugeni. Nakoze expo Kampala, nakoze expo Dar es Salaam. Ari ubugeni bwonyine bunjanye, ndashima cyane. Bivuze ngo uburiye indege kubera ubugeni, mu gihe kubera iyo lettre wari wize nta kintu kidasanzwe wabonaga iri guhindura ku buzima bwawe? Yego. Ubikora neza, nkurikije na mugenzi wawe, wenda nawe iminota n'inkundira turaza kuganiraho. Hano hari taburo nziza, umuco nabonye usa n'uzingiye hano, cyangwa se reka mvuge ishusho y'umuco nabonye izingiye hano mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nkurikije abari kubigenda mubibona mu mashusho. Kuba ubikora neza gutya, warabanje urabyihuguraho, hari umuntu wagufashe kwanza kwihugura, byari bimeze bite? Yego, ubundi impano ndafite impano, ariko narakoze nagiye mu mahugurwa ya short courses zitandukanye, nagiye duhura n'aba artiste bo hanze, Abataliyani,
abartiste b'abanyamerika yego b'amahugurwa n'ubu ngubu twaba twiyakomeza bajya baza twamarana ibyumweru bibiri ariko akaba ariho amatekinike atandukanye dukoresha ahangaha twaba dufite amatekinike n'andi magareri menshi adafite bitewe n'ayo mahugurwa twagiye dukora n'izo expo nagiye mpura n'abahanga bakoze amatablo akomeye ashobora kuba agurishwa amafaranga menshi hanze nabo bakaba twigishanya ari inspiration nanjye akaba hari na inspiration nanjye nshobora kuba nabaha ariko ubundi gushushanya biba bisaba kwihugura ntabwo abantu bashushanije mu myaka 100 ishize ariko ubu ngubu natwe tugishushanya bitewe ko buri mwaka biba bisaba ko mu kazi kose haba harimo impinduka biba bisaba kuba kwiupdatinga cyane ariko tukiri aho hantu ku kantu k'ibiciro uruvuze ati hari abantu hanze baba expert tuganira nabo bagiye bakora tablo zishobora kuba zaraguze amafaranga menshi cyane ibiciro uko tablo ngera numva bavuga ko zishobora kuba zihenda ese niba zihenda mu Rwanda isoko ryanyu rimeze rite haracyarimo ibibazo se wabitubwira n'icyo bitubwira yego ujyanye n'isoko ubu ngubu twe isoko rifite n'akabazo bitewe ko isoko ryacu ahanini ryari rifite ari ba mukerarugendo tuba turi kumwe ariko ubu ngubu ikibazo bya covid bisa n'ibyahagaritse tourisme ariko tufite icyizere ko niba twarakingiwe 100% tuzi ko isaha n'isaha tuzababona ariko icyambere two duhagaze ku kazi kacu no gukunda ibyo dukora bitewe ko gushushanya biruhura n'ubwonko kwa kuvanga amarangi nibyo birimo n'amafaranga ariko uburyo umu artiste aba yumva akora akazi n'uburyo bidushimisha ubundi ntabwo isoko naryo riratuma dukora ariko akenshi ka kazi katurimo niko kabisa tuba twumva ko wa muco tutawuhagarika aho twageze ibyo twubatse tutabisenya bitewe nuko abakiriya batari kuza neza ahubwo ubu ngubu turi gucreate isoko no ku banyarwanda batugeraho bumve ko ubugeni buri muntu wese yagura tablo gutabura atari mukerarugendo cyane twumva ko buri muntu yagera muri galeri ntabwo ibintu bihenze nko babitekereza bitewe ko hari tablo zirutana igiciro n'iziciriritse buri muntu ushoboka kumva ko n'umwana muto yaha impano mugenzi we yaza twayimuha cyane ku giciro bitewe ko zirarutana hari amadimensiyo ashobora kuba ari mu mapri ari hejuru y'ibihumbi 100 ariko hari n'utudimensiyo duto dushobora kuba twagera muri 15 muri 20 bitewe n'akadimensiyo gato umukiriya ari gushaka yego cyane tablo wigeze ugurisha amafaranga menshi niba atari ibanga hena ry'akazi niyo wagurishije ngahe tablo nagurisha amafaranga menshi nagurishije amadolari 500 yego yari size ya metero 3 kuri metero n'igice yego niyo tablo nagurishije amafaranga menshi ubwanje igice cya miliyoni yego igice cya miliyoni iyo tablo abantu bari buze guhita bibaza ati aka kazi burya ntigasanzwe hari uwabonaga twiganirira gutya ufite irangi uri kuritoba usigasiga utuntu ingagi kavamo inzovu ikavamo akavuga ati hariya ni ibintu bisanzwe acyumva igice cya miliyoni kuri tablo imwe ari buhite yibaza ibintu byinshi iyo ni tablo wakoze igihe kingana iki ni tablo watakajeho ibintu bingana iki kugeza ubwo uyishyize ku isoko ukakira amafaranga iyo tablo ni tablo nakoze ibyumweru 2 ni tablo yarimo subject yayo ni tablo yagaragaza umuco w'ikinyafrika wa gakondo nagerageje no kubihuza n'uburyo n'umuco w'abategarugori w'abadamu uburyo umuco wa kera w'imitako w'amamaske uhuye cyane n'umuco w'abadamu bambaraga icyo gihe ndabihuza muri tablo imwe ku buryo iyo tablo yagaragaramo umudamu umunyafrikakazi
none ikaza kugaragaramo n'imitako yacu ya kera, none ikaza kugaragaza n'ubuzima bwa none uburyo itandukanira byose bikaba bihuriye muri iyo tableau imwe. Ubundi iyo tableau yari igiye kuba nka calendrier yakahise noneho igaragaza n'igihe tugezemo cyane. Ku bikoresho byaba byarayikoze harimo nari navanze ama plastique, amacupa, bijya bintu nyene byajugunye bya gakondo, harimo amashami y'igiti, harimo ibyatsi, ariko byose bizana image, isura ya wa mugore wa mudamu, noneho bikaza kuzana kuburyo iyo tableau nta nubwo bayiguze ntaragira kumva ko nayigurisha, ariko bitewe ko umukiriya yaraje arayikunda, abona ko atanga tableau yagura bitewe nuko nawe ibisobanuro yayisanzemo cyane, ko yari ibitse amateka ya gakondo, ikabika amateka y'umuco wa kera, noneho ikagaragaza aho tugeze. Yego ni ikiganiro tubimenye mugezeho ku bufatanye na Eric Tech, kino munsi mwagitegura nyine na Rugamba nkuko nakomeje kugenda mbibabwira. Nubundi Eric Tech ni cya kigo ushobora kugenda bakagufasha ku bijyanye n'ikoranabuhanga, gukoreshamo za mudasobwa zawe, gukoreshamo flat screen, televiziyo za nyine, ushobora no gushaka kuyigura ukajya muri Eric Tech bakagufasha. Uhamagaye kuri 07833552 bakagufasha. Niba ushaka no kwiga muri ICT, Electronic Computer and Technology, nabwo no kuhamagara iyo nimero nabwo bakagufasha. Kimisagara hagati ya station n'isoko niho wasanga Eric Tech, services zijyanye n'ikoranabuhanga zose bakagenda bagufasha. Turacyakomeza kwiganirira n'umujene turi kumwe atubwira ku bijyanye n'ubugeni cyangwa se ibyo tumenyereye nyine nka art ubundi bumbiyemo ibintu byinshi. Nkunda kwibaza aka kazi ushobora kugafata kugakora atari impano, ari ibintu wize? Yego cyane cyane, bitewe ko buriya akenshi n'ikintu ibintu byinshi twagiye twiga akenshi biduturukamo kumva ko harimo no kugikunda no gukunda ikintu. Sasa biturutse ko ushobora kuba wayikora utayize bitewe ko ufite nayo mpano, ariko nawe warayize nabwo haba harimo possibility nyinshi kuba ushobora gukontorora uko wakora management yawe, ushobora kuba wanakora business plan yawe ushaka kugeraho bikoroheye kuruta kuri, bitewe ko n'impano ufite impano nawe udakoze amahugurwa nabo iyo mpano ushobora gupfa cyangwa ushobora kutamenya n'agaciro k'iyo mpano yawe. Bisaba guhura n'abandi nabo ya mahugurwa nayo ushobora kuba warinda yego impano yawe. Ubu tukiye kuri ako kantu kugira ntaza no kukibagirwa rero, hari abajene benshi nzi bakunda bino bintu pe, barahari benshi, ariko batekereza bagasanga inzira yo kuzabigeraho yo kuzabikora irafunze, irabanya kare bavuga se irangiye, sinzi ubwoko bw'irangi nakoresha, sinzi ubwoko bw'igiti nakoresha, sinzi whatever and ever, kibaza byinshi. Nk'umuntu ukurikiye ikiganiro gikurikirwa n'abantu benshi ndetse banahita bagira ibyifuzo, ushobora kwifuza kubagana ngo mumwigishe, ese muramugora, hari uburyo mumwishyuzamo se, cyangwa se hari uburyo se namwe mwifuza ko uyu mwuga wanyu batunze ushobora kwaguka ukajya mu rubyiruko rutandukanye hirya no hino, bimeze bite? Yego twira ngaho ubu ngubu twe dufite dutanga formation ku bajene, dutanga formation no ku bana no ku muvyeyi bafite umwana ashaka kwiga, dutanga basic ya arts ku buryo mu gihe runaka ari amezi 2 amezi 3 ushobora kuba wagenda nawe ukabibyaza umusaruro, bitewe ko natwe tuba tubona ko ari kwa gusigasira umuco, kwa kubika heritage z'abasokuruza natwe ziturimo, ubundi tuba twumva ko twabisangiza abantu kabisa, ntabwo ati yagakwiye kuba ari ibanga cyane. Bitewe nk'ubu ngubu dufite abanyeshuri 3 turi kwigisha, ariko tuba twumva ko bakomeza kuza bose bakaba babimenya kabisa, bitewe ko hari abantu baba babitinya bumva ko bitashoboka ko bashushanya cyangwa ko bakora art, ariko ndabakanguriye ko bishoboka bazaze Art Foundation, dukorera ngaha ku Muhima ku kiraro turutse ku Kinamba, urenze kiraro kabisa, twebwe mubakira kabisa, tuzababwira bisabwa. Yego cyane. Tableau wakoze ikakugora yari irimo iki? Ni yagaragazaga iki? Ikakugora, ikagusaba gutekereza cyane, yewe bimwe no mu bikoresho ukabanza kuyibura kugeza ubwo ibyangombwa bibonetse ikajya hanze. Yari tableau igaragaza iki? Tableau igeze kungora
ni tableau komeza nta kibazo. yego ni tableau ya gakondo nigeze gukora ndi kugaragaza uburyo abakoroni binjiye muri Afurika. Iyo tableau nayikoze naje kuyikora igeze hagati biba ngombwa ko tujya mu buzi twamazemo hafi amezi 3 kuburyo iyo tableau naje kuyikomeza inspiration nari mfite nza kuyiburamo. Iyo tableau ndayitegereza kuburyo iyo tableau naje kongera kuyikora nyuma y'amezi 6. Sasa buri ikintu iyo tableau ishobora kuba yamaye isomo kwa kuntu ushobora kuba utangiye ikintu kandi kirimo mind kirimo ubwenge bwinshi ariko ukaza gusanga bari kuguhamagara baguhamagaye mu kandi kazi nako garagara ko ari cyihutirwa ariko nza kugaruka nsanga ahubwo icyari gikenewe cyane ko ari kurangiza ya tableau bitewe ko iyo tableau n'ubu ngubu tuvugana barayiguze iri muri Amerika. Iri muri Amerika yego ntabwo yanatinze nayirangije nyuma y'amezi 2 yaribonye umuguzi. Yego cyane kabisa iyo niyo tableau y'amateka n'ubu nshobora kuba yego wibuka ukavuga ati aka kazi bye cyane kabisa buriya ntabwo buri kintu cyose gishobora kuba cyagenda neza ariko kuri iyo ngiyo ninyereka kabisa ko yego. Hanyuma uraza kutubwira akano kazi mu baartiste benshi naganiriye nabo pe yimbi mazemo burankunda kwandana n'abaartiste batandukanye hirya no hino sindabonamo umukobwa imeze bite birapfira abakobwa se ntago bari quick bari fast kuko nabo bakiyaminiye bakakora ubugeni bumeze gutya bya bimeze bite. Okay asa ubundi ari kibazo dufite muri society yacu y'Kinyafrika abakobwa benshi bafite barahejejwe mu mico muri gakondo zitandukanye kuburyo babumva ko ibintu byinshi batakwipresenta batabigaragaramo ariko ubu ngubu nkatwe mu gihe tumaze mu bugeni tumaze guhura n'abakobwa batandukanye ahubwo natwe twavuga ko banaturushaho bakoze cyane bageze kuri mu expo agiye atandukanye ariko ikibazo no kujya kumusanga mu Rwanda ari bake mu Rwanda nk'abakobwa nabo bamaze kubona muri art bashobora ko batagera 5 ariko nabo barabizi pe. Sasa ubundi yo manumva ko sex igitsina kitabuze umuntu gukora akazi ahubwo ubushake buri muri we nibwo bushobora nabwo bwatuma yagera ku cyashaka. Uyo nanye manumva nko bakobwa atakintu cyababuza kuba bakora art ntacyo. Uyo no ku bakobwa baba bari hafi bari kudukurikirana baza hano muri Art Foundation nabo twabaha formation bitewe ko tuba twumva ko umuco wacu ari gakondo ari umurage twasigiwe natwe twatanga ku bandi kandi mugomba no gusigasira cyane tunyarukiye muri gahunda za leta ubugeni bwanyu apari yo kuba nabonye hano basaza bagaragaza umuco uko byakera byagemeze ibijyanye no gutega amasunzu mutekereza iki kuba hari nk'ibyo mushobora guhindura wenda ku bijyanye na urugero inzu nyinshi ninjiyemo ntago ndabona hari ukuntu mushobora kuba mutikinga cyangwa se mutinda cyane ku byakahise no ku byaba bigezweho ariko byo byikwishima cyane ariko guhangana namwe mu bibazo wenda byugarije nk'urubyiruko hari ukuntu wenda muri broke bataratangira kubitekerezaho nta hantu ndabona nka tableau igaragaza uburyo bwo kwirinda sida wenda nka tableau ishobora kugaragaza uko agakingirizo gakoreshwa cyangwa se nka tableau igaragaza uko ubudahemuka bugomba gukorwa mu rwego rwo kugira ngo icyo cyorezo tukirwanye cyangwa se abantu baze kubyumva ku buryo bwagutse cyangwa se tableau ishobora kugaragazwa nk'uko imihanda ikoreshwa niko nimagine mutekereza iki ku bijyanye na gahunda z'ubuzima busanzwe noneho uretse kugaragaza umuco no kugaragaza ubwiza bw'ibiri ku isi seretse iwacu muri Afurika gahunda yo kugira gufasha society imibereho yo mugitekerezaho iki biba bimeze biti? Merci. Yego sasa tukira ngaho kuri gahunda zo gukurikirana uburyo nko ku bintu bwo gushushanya bigaragaza kuri gahunda nko kuri example kuri ibyo byo kurwanya sida cyane amataburo menshi twagiye dukora menshi n'ibyapa bigaragaza uburyo abajene bashobora kwirinda sida bashobora gukoresha agakingirizo kwirinda inda zitari ngombwa cyane ibyo ni ibintu akenshi muri arts bisaba image
ihuye n'ikintu ugiye kuvuga. Akenshi izo twagiye tuzikora izo bande dessinée zitandukanye zigaragaza ko buri muntu akwiye kuba yaba responsable kuri mugenzi we. Exemple nibi bintu bya covid bya corona bya distance twagiye dushushana ahantu hatandukanye ku ma street, keep distance, keep kwambara maske neza kabisa. Urebye neza n'ubu ngubu no mu iduka tuba dufite ibyo byapa bitandukanye cyane, kandi n'ubu turabikora ku buryo nko ku muntu wese yaba ashaka nk'icyapa igaragaza umuhanda runaka cyane, nabyo turabikora bitewe ko ubundi natwe tuba twumva ko muri art dukora nta limite yagakwiye kubamo, bitewe ko akenshi art ni ikintu abantu benshi babifuza kureba, kuko ni bwa bugeni, ni image, ni isura nziza, image ku buryo ya image yije ifite message igiye gutanga, ya message igira ku bantu benshi neza cyane byoroshye, bitewe ko ibiryoheye kureba cyane. Ku kantu k'ibiciro sindi buze kubura kongera kugusobanuzaho neza, kuba abantu benshi batisangamo kugura tableau. Ahantu njya nsanga tableau mu mitako yo mu nzu zitandukanye, upfa kubonamo tableau ni gake cyane, kubonamo zino shusho zanyu. Biraterwa n'iki? Muratekereza iki ku bijyanye no kuba abantu bakisanzura nk'uko abantu bajya gukoresha amafoto hirya no hino ku buryo bworoshye? Ugasanga hari ifoto nabonye bita ngo A4 iba ari nini mu masaro yabo. Byaba bimeze bite nko murabitekereza? Mu bugeni urumva tukira ngaho, ubundi buri muturage yaragakwiye kumva ko gutaka inzu ufite ikintu cy'ubugeni ari gakondo yawe, kandi ari wa murage n'abana bawe bazareba, kuko akenshi iyo ufite tableau n'umwana araza akaba yabaza papa kiriya ni iki kiri ku rukuta cyane, bitewe ko umwana natwe buriya twagiye twigira ku bintu twagiye tubona mu rugo kuri ba data, kuri ba sokuru. Akenshi bigoye ko umwana yabaza icyo atari kureba. Sasa tukira ngaho ku matableau dufite cyangwa ku maportrait, ubundi buri muntu wese afite ifoto cyangwa buri muntu ashaka kumushushanya ashobora kuba yaza tukamushushanya, bitewe ko abantu batekereza ko amafaranga menshi. Ntabwo yaba amafaranga menshi, bitewe ko ibintu byose n'ubwumvikane, kandi mu bugeni hari ikintu tugenderaho cya gakondo yacu. Ntabwo buri kintu cyose cyaza kinaniza, ubundi tuba twumva ko haba rero kwaguhuriza hagati. Ushobora kuba watanga ikiguzi kuri product yose washaka, bikaba kiba byakorwa atakibazo cyane, bitewe ko nk'amatableau dufite amatableau ahenze, dufite n'aciriritse cyane kuri buri muntu wese yashobora kutugeraho, ntabwo yabura umutako yataka kuri buri muntu. Hari utuntu kwibagirwa kubaza, hari intebe nabonye hano ku ruhande zikoze mu buryo nabonye kuri bya bintu twavugaga by'ibiti cyangwa se bya bikoresho bijugunywa hirya no hino, tukabyasa tukabicana, ibindi tukabireka bikabora bikangirika. Nabonye harimo uburyo bitunganyijemo gusa nabyo n'uburimo bugeni cyane, ndetse n'amapine. Amapine nayo bigaragara ko ari scrap cyangwa se ari bya bintu byashaje, amacupa y'inzoga yo mu bwoko bwa bazuka abantu bari buze kuyabona. Ikintu nabonye, ikintu cyose umunyabugeni wahita akuramo ikindi kintu kizima cyane kabisa. Ubundi buri muri pièce, ubundi buri muri kintu abantu babona ko cyangiritse. Twe mu bugeni ntabwo twakijugunya, bitewe ko twamaze kumenya kuzibanga ko buri kintu cyose gifite umusaruro, ariko byose nuguharanira kumenya. Buriya iyo uharaniye kumenya, wasanga hari kwa kutamenya kwaduhishe byinshi, ari nk'umwijima. Sasa ubu twe nuko twamenye ko buri kintu cyose gishobora kuba cyagwa umusaruro, kuva ku icupa, kuva kuri plastike, kuva ku inkweto zashi, ibintu byose ya bintu abantu babona ko ari byo kujugunya, tuba tubona ko mu bugeni byongera kubaho, kandi kabisa buri kintu cyongera kubaho, bitewe nko ku macupa za bazuka. Hari abantu baba babona ko bayajugunya, hari abantu benshi baranayajugunya, ariko batugezeho niho bongera kutubwira ko bageze kuyajugunya, ariko bikaba ngombwa ko bayagura bajya kuyataka. Barayajugunye, sasa bikarangira nabo batugiye ko bazaza batuzanira, tuyabatakire banatwishure
yego umuntu haje kano kanya akakubwira ati dore ifoto y'umukunzi wanjye ndashaka kuyinkorere hari igihe runaka nifuza kuzayimuha mu munsi mukuru we runaka w'amavuko cyangwa se w'ubukwe n'ibindi nk'ibyo byose bisaba igihe kingana iki kugira ngo umuntu azane isura ye cyangwa undi muntu uyimukorere ayicyure kugira ngo abantu banadukurikiye bahite bumva wenda batange bavuga ati ahangaha rwose dushobora kuganira mu gihe runaka. Okay, si twiranga iyo portrait iba ari commande. Sasa buriya igihe cya commande biterwa n'umukiriya igihe ayishakaho, bitewe ko twebwe aba artiste dukoresha igihe bitewe n'umukiriya wa commande icyamworohera, bitewe ko hari igihe biba ngombwa ko dukora amanywa nijoro ari akazi kari urgence kugira tukarangize cyane tuyipresente, ariko ubundi portrait imisi myiza igihe cyiza gitangura ku minsi 3 kugera ku minsi 5, ariko biterwa hari n'umukiriya aza muri urgence avuga ati nzayishaka ejo ni mugoroba kandi nzayishaka nyuma y'imisi 2. muri gakondo mu byo dukora ntabwo wanga, biterwa ko muri experience dufite tuba tuzi ko ushobora kuba wakora amanywa nijoro ariko akazi kaba wakarangije noneho ejo ukaba wanaryama ku manywa, ariko buriya akazi niko kabanza mu bintu byose cyane. Ubwo ni ukuvuga muri range y'imisi 5 umuntu wifuza kuzaha umuntu kado y'ishusho bigenda neza biba byaciyemo kuva mu minsi 3 kugera ku minsi 5, ariko na mbere yawe urgence, ariko iyo uje muri urgence tukwaka extra kuko barimo urgence yo gushaka ikintu mu gihe wenyine uba witiyemo, ariko mu gihe cyo mu artiste portrait itangira mu minsi 3 kugera ku minsi 5. Hari ukukitaho gukoresha kanya kanini kugira ngo gitunganywe n'ibindi nk'ibyo cyane, biterwa nubwo cyakorwa n'iminsi 2 nubwo cyakorwa umunsi umwe byose kiba cyatunganijwe, ahubwo mu artiste umwishura amafaranga arenzeho, none nko ubuguzi igihe cye ntabwo akiruhutse cyagiye igihe cy'akazi cyose abazi ko nubwo yamara amasaha 5 nubwo yamara amasaha 15 ashobora kuba hari n'ubuzi bwinshi twagiye dukora tukamara amasaha 28 turi mu kazi, bitewe ko yabari kaza urgence. Yego tugenda dusatira umusozo rero w'ikiganiro cyacu tubimenye cy'uno munsi twinjije muri galeri nk'uko twabibwiye nyine cyangwa se izi nyubako ziba zitwa zikorerwamo ubugeni, iyo tugenda dusatira umusozo, ariko bimwe mu byo ntasoza ntabajije n'umuvandimwe turi kumwe ni ukwibaza wenda byinshi abidusobanuriraho ku buryo bwagutse, ariko ndibuze kwibaza ku bijyanye n'isoko ryanyu ndetse no kumenyekanisha ibikorwa byanyu. Usanga kenshi abanyabugeni bakunze kuba bicereye hano muri galeri, nta munyabugeni nabona yamamaje ngo kuri televiziyo numva ati Francis ukora tableau zimeze gutya gukora mu gihe kingana gutya, biraterwa n'iki? Nuko ibintu byanyu biri kuri standard yo kwicuruza cyangwa se kwimenyekanisha ubwabyo byameze bite? Oya, ikibazo uriya ntabwo twavuga ko ari standard yo kwigurisha, ahubwo ikibazo nuko buriya kumenyekanisha business akenshi riba ari nk'irindi shami riba giyunga ku kazi kaba kakahari gakorwa karakozwe, ariko twe ikibazo ikintu kiba gihara kenshi nuko abanyabugeni usanga igihe kinini tugifite mu kazi kuruta gutegereza no kwamamaza, ariko ubundi kwamamaza biba bikwiye gufatanwa n'akazi turimo, bitewe ko hari abantu benshi cyane baba bifuza kubona nk'iyi video dukoze, kumva kuri aya makuru, kumenya ku bugeni, bitewe ko ubundi iyo atakwamamaza buri kintu kibaye nk'ubwiru, kiba kibaye nk'ibanga, kandi ibanga bitari ngombwa. Ariko ubundi natwe muri gahunda zacu ubu ngubu tumaze gufungura website, nzayiguha turi gufungura website twaba tugurisha online, ibyo bita selling online art zacu, bitewe ko twaje kuvumbura ko ubu ngubu hari abantu mu Rwanda bari kugura art online z'Iburayi za Amerika, kandi natwe duhari, bitewe ko natwe twaje gusanga ko kwa kutimenyekanisha nabyo bituma amasoko atarenga, abakuzi bakomeza kuba ari babanda, ariko ntabwo byari ngombwa cyane. Ubundi kwamamaza nabyo mu kazi ubu twageze kubona ko nabyo ari byibanze cyane, biba bijyana n'akazi. Imbuga nkoranyambaga zanyu ni izihe mushobora kubasangaho akitegereza ibyo mukora uko bimeze? Urubuga rwacu ushobora kujya kuri Facebook ya Arts Foundation,
ya page, dufite page kuri Facebook ya Art Foundation, yego dufite Instagram. Ngubu niho tugiye, website nako muri iki cyumweru iraba iri available nzayikoha. Noneho buri muntu aho yaba ari ku isi agashobora kuba yabona pièce yacu, twakaba twanemushipingirira mu gihugu cyose yaba arimo twayimwohereza. Cyane bivuze ko igikorwa cyo kwamamaza ni kibanze cyane kirakenewe. Gusa imbogamizi abartiste dukunze guhura nazo akenshi nuko mu bakiriya dukunze kubona hari abakiriya batandukanye imico. Hari umukiriya ashobora kuba aguhaye akazi n'ibyo ariko afite nawe umuco wo kunaniza ku buryo n'icyo wamukoreye neza akenshi atabura ako yavuga, ariko abenshi abo dukorera nuko barishima. Akenshi izindi mbogamizi dukunze guhura nazo nuko ushobora kuba twajya gukorera ahantu nyene kure, biterwa ko natwe turi abantu bakoresha ibikoresho byinshi, bisaba transport, bisaba iki, bikaza kuba ngombwa ko akenshi biba ngombwa ko dufata amamodoka, dufata ibintu ekipima nyinshi, bitewe ko umu artiste akenera ibintu byinshi cyane, agenda cyane kabisa. Ni ikiganiro tubimenye, tuganira n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu bafite ibikorwa by'indashyikirwa bakoze cyangwa se bagezeho ku buryo wabigiraho nawe bikagufasha kwiteza imbere. Iki kiganiro mukigezwaho na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech. Ntugacikwe. Nari mfite ibibazo by'ibikoresho byanjye by'ikoranabuhanga, byari byarananiye pe. Nari narirutse ahantu hose narakoresheje ariko wumve ngo byari byaranze. Gusa aho namenye Eric Tech ubu ndishimye ni wabyumva. Muri Eric Tech Limited tubafite ibikoresho byose by'ikoranabuhanga, harimo mudasobwa ngendanwa cyangwa se laptop ishobora guhera ku giciro cy'ibihumbi 120 by'amanyarwanda, ndetse n'itagendanwa cyangwa desktop guhera ku bihumbi 80. Ntabwo ari ibyo gusa, tubafite CCTV camera zicunga umutekano wawe cyangwa se mu kazi kawe. Ibikoresho byose by'ikoranabuhanga byananiranye tubikora mu kanya nk'ako guhumbya bikaba bishya. Dutanga amahugurwa, tukanakira abanyeshuri bashya mu bijyanye na IT, electronics ndetse n'ibindi. Dusanga aho dukorera Kimisagara hagati y'isoko na station, cyangwa se mu mujyi kwa Rubangura. Nimutugane tubafashe kuko dufite ibikoresho byongera ubumenyi bwanyu. Amarembo yacu ahora akinguye. Ku bindi bisobanuro hamagara nimero ziri kuri ekara yawe.